ukuntu bariteguye kugira ngo batugabanyemo kabiri abitwaga abatutsi bajye ukwabona abitwaga abahutu icyo gihe bajye ukwabo nizere ko tuvuze gutyo mwumva ko ari ibya kera atari ibyubu si byo rubyiruko iyo tuvuze ayo moko ni aya kera ntabwo ari ay'ubungubu ubungubu twese turi abanyarwanda rero bamaze gucura uwo mugambi wo kugira ngo dutandukanemo kabiri bahise birukanka bahagarara ahangaha bavuye mu kigo kuri uriya rudukoze baraza bahagarara ahangaha bahagaze bakora inama muri iyo nama bakoze ni nabwo wari diregiteri wa Yezu Emmanuel wari diregiteri wacu wari umupadiri araza ababwira ati ni gute mwebwe musohoka mu kigo ari mwebwe n'igihugu mugasiga abangaba hariya ahubwo ni mugurane mwebwe musubire mu kigo cyanyu nimwe ba nyiri igihugu hanyuma abatutsi babe aribo basohoka basohoka bakora urwo rugendo berekeza muri koleji ni urugendo ruba kubera ko andi mateka hano hari bariyeri ni ukuvuga ngo unyuze kuri bariyeri hariya munsi hari imirambo y'abantu ruguru ari imirambo umuhanda wose ari imirambo noneho nawe ugaca kuri iyo bariyeri uzi ko utegereje urupfu rero hano ni ayo mateka twavuga y'uburyo hari bariyeri ndetse n'inama yahabereye yo gucura umugambi mubi wo kugira ngo abatutsi basohorwe mu kigo bajye muri Merdiverbe ubwo turakomeza tubabwira amateka noneho muri Merdiverbe byagenze bite ibyo ari byo byose n'ab'inyuma babyumvise tugiye gukomeza muri Merdiverbe kureba amateka hano ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatanu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane kugira ngo rero abanyeshuri ba marimerisi baze hano bo muri marimerisi twari twabasobanuriye habayemo ivangura ry'abari abahutu n'abatutsi hanyuma abari abatutsi bazana hano muri Merdiverbe kubera ko ho muri Merdiverbe nta bandi banyeshuri bari bahari nagira ngo twibukiranye ko mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane muri jenoside itangira abanyeshuri bose bari muri vakanse usibye abo muri marimerisi abanyeshuri bo mu gihugu bose bari muri vakanse usibye abigaga muri gurupe sikorere marimerisi bitewe n'uko hari habaye imyigaragambyo hanyuma imyigaragambyo iraba baduha igihe cyo kujya mu rugo kugira ngo dutekereze tugarutse batubwira ko tugomba kwishyura cya gihe twamaze tutiga ubwo rero itariki zirindwi esheshatu zishyira zirindwi z'ukwezi kwa kane igihumbi kimwe magana cyenda na kane igihe habyarimana harurwa nibwo byabaye turi mu kigo niyo mpamvu na jenoside yabaye abanyeshuri ba marimerisi bari mu kigo abandi banyeshuri bo mu gihugu bose baratashye ubwo rero nihuse ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatanu igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane abanyeshuri bo muri mari baritandukanyije abitwaga abahutu baravuga bati abatutsi baruze igikoma none nimureke duhunge turave iruhande bagiye bageze arwara nk'ahari ahantu hari urumuri bakora inama bakoze inama hantu hari diregiteri araza bakora inama arababwira ati ariko ni gute muve mu kigo kandi muri abanyagihugu ahubwo bariya bitwa abatutsi ntibavemo bagende inama iranozwa basubira muri marimerisi hanyuma abo bitwaga abahutu basubira muri marimerisi hanyuma abatutsi baza hano muri Merdiverbe
hano muri mer diserbe bageze ku itariki y'ebyizi z'ukwezi kwa gatanu igihumbi 1994 batagira akantu ko kuryamira baragiye babashyira hariya muri etaje hejuru muri ya mashuri hejuru muri etaje nta kintu bagiraga cyo kurya nta cyo kuryamira mbese baryamaga hasi noneho ikintu gikomeye cyari gihari twari dufite abajandarume ngo baturindaga ariko urebye ntabwo barindaga abanyeshuri bose barindaga abatutsi kugira ngo batazabona uko bahunga abajandarume barabakurikiye babaga hano ni ukuvuga ngo iyo baga bari muri etaje abajandarume bagaba hasi abanyeshuri bagenzi bacu rero baraje baba hano guhera ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatanu bishyirwa hano ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatanu itariki yose ikaje kurukaho rero barazaga ku manywa bakirwa bari hano hejuru muri etaje bakurwa muri etaje bakamanuka igihe gito cyane bagiye gushaka ibyo kurya ni ukuba nibo bitekeraga nibo bakorwaga igikorwa cyose cyo kugira ngo babeho ariko urumva ko mu by'ukuri nubwo umuntu yari ariho mu bundi buryo ntabwo yari ariho kuko kitewe n'agahinda ntabwo tubagiye kubivuga baryamaga hasi ku bwumba hariya hano mu matoratwari hari za matera zirimo kuko abanyeshuri bari bazisize bagomba kuzagaruka ariko bari ku mupolisi w'iki kigo ntabwo yigeze abemera ko bajya aho kuryama babagiye babashyira hariya bajya bagomba gukira hariya urumva ko mu by'ukuri nubwo bamaze iminsi igera muri iyo ngiyo igera muri n'itanu abari aho ariko basa nk'aho bari barapfuye hanyuma uwo munsi ku itariki zirindwi bari bamanutse bagiye bariho batora umuceri kugira ngo bateke barye urumva bari hagati abo banyeshuri bo ntabwo bari benshi cyane ariko ntabwo bari bake kuko ntibari bakwiye gupfa bari hagati nka 80% ariko uko amakuru atubwira ko nibura abantu baje kubica bari hagati y'ibihumbi nk'8 na 10 urumva ufashe abantu 100 ukagabanya 10,000 umuntu ashobora ni ukuvuga ngo umuntu umwe bari bamupangiye ko agomba kwicwa n'abantu 10 dufate urugero nk'urwo ngubu baraje rero binjirira hariya abandi binjirira hano kuko ntibari hafunguye habaga hafunguye hariya n'ubundi hasanzwe hafungurwa na hano hakaba ariho hafunguye ni ukuvuga ngo ahandi hose habaga hafunzwe hakikijwe n'amazu aya mazu mubona nkeka ko nta mashyashya hari yenda usibye aya ma etaje ariko aya mazu yari ahari mubona aya ngaya iriya refekitori yari ihari hariya amadorutwari hariya niho nkeka yari ari aya mashuri yari uko bimeze kuko ariko byari bimeze usibye kuba baravuguruye no kuba barongeyeho ariya mazu y'amahoro muryamamo ariko ubundi hari hafunze gutya rero icyo gihe ku itariki zirindwi abajenosideri cyangwa bakoraga jenoside bari barabapangiye ku buryo nta n'umwe ushobora kuvamo ahari nkeka usibye ko nta bapfira gushyira abavuyemo bari barateguye icyo bari turaza kukibereka baragitwe baragirangira baragiteguye barakoze ku buryo nibura biteguye muri cya cyumweru bamaze bicaye abana bategereje abandi bariho bategura gahunda kugira ngo babice ubwo rero nk'igihe cya saa yine ku itariki zirindwi baraje bahita urumva baje bahita binjiramo bavuze induru bavuze amafirimbi bavuze iki byose noneho basanga hariya bariho batekera muri refekitwari niho batekeraga babishe nibura uko tubyumva iminota yabo myinshi yabaye itanu ni ukuvuga ngo baraje bahita bakubita baratema bararangiza barakurura bajyana ahantu tuza kubereka bagiye barabujwe nyuma yaho ariko baje kubataburura baje kubakuramo babajyana mu mirimo rusange hariya haruguru murakoze yarimo bagenzi bacu aho bahurijwe muri iriya refegitwari bari bariyo ndetse n'abari batarazamo kuko hari abarimo batora umuceri hari n'uwo wagasigaye hejuru bose barabanje barabegeranye mu rwego rwo kureba ko nta n'umwe utaraza ubwo rero niho babiciye hanyuma barangije barabakurura baraza hano harimo ikinogo ni uko dusanze barahubatse ahantu hari itende niho hari icyo kinogo
ubwo rero niho babajugunye kinogo niho bari baragishyize nyuma rero baje gukurwamo bashyirwa mu cyubahiro muri ruriya rwibutso rwa Kibeho ubwo rero ndabona kinogo kitashyigagara ubushize hari twari twarasabye ko hajya ikimenyetso ariko biragaragara ko bahubatse ariko ntabwo ari ibintu biramba ubwo ngira ngo ubuyobozi bwazareba icyakorwa kugira ngo nayo mateka nayo ntazasibangane rero iki kinogo nacyo tugifiteho amateka kubera ko cyacumwemo imibiri y'abacu tugana kuri kiliziya ariko kandi turi bugere n'ubundi ku rumuri ahazwi nko ku rumuri rwo kwibuka nagira ngo rero n'ubundi mu gihe dukomeze centre du centre yakibeho naho abarwaza n'abarwayi bose babiciye hano kuko ibariyeri yose yari izengurutswe n'imirambo y'abantu bishe ndumva rero ari ayo mateka twabwira kuri ibariyeri yari iri hano ndetse n'ahangaha duhagaze murabona ko hari n'urumuri rw'icyizere rugaragaza ko jenoside yabaye mu Rwanda itazongera kubaho Yeah.
Yesu
Oh,
Thank you.